Reka nongere mbasuhuze cyane kandi mbifurize ibihe byiza nanone mwese mudukurikiye mwese mugurikira Host TV show nizere yuko mumeze neza cyane nizere ko muri amahoro aho muherereye hose nkomeza kubifuriza impera nziza z'uyu mwaka wa 2022 turacyari mu gikoni rero tujye gutekana none ubundi bwoko bw'ibindi birayi nyuma ya bya bindi mwabonye ubushize tujye guteka ibindi birayi nanone ushobora kwifashisha muri iyi minsi mikuru no kuvuga ngo nta mpamvu dufite guteka amafiriti kandi hari ubundi bwoko bw'ibirayi dushobora guteka bukatubera bwiza nta rwitwaza ufite rwo kudafite amavuta yuko ntaki ukumva yuko nyine muzabiriraho ngaho bitogosheje kandi wenda mwashakaga guhindura ngiye kukwereka uburyo bundi ushobora gutekamo ibirayi kandi bikakuryohera pe pe ndetse na cyane twagiye rero hano rero mfite ibirayi namaze guhata ndabironga iyo biza kuza kuba ari bitoya nari kubiteka bimeze gutya ntiriwe mbikata ariko kuko atari bitoya biraringaniye njye kwigabanyamo kabiri gusa wowe niba ufite ibiringaniye uzabitekeraho ngaho ino recipe njye kukwereka njye kubikatamo kabiri gusa hanyuma tujye kubishyira mu mazi nashyize ku mashyiga yabize mbangira ngo bihite bishya vuba vuba ushatse wabishyiranamo ariko ushaka ko bitagutinza cyane ubishyiramo muri ayo mazi nyine yabizi ngiye kubishyiramo rero ubundi bishye ariko ntibisaye nubu ufite ibiringaniye ndakwinginze ntuzabikatemo uzabiteka uko nguko uko cyakabaye ari imbumbe sibyo kambi bizanye n'umunyu hanyuma rero hano hari ibindi mfite mu gihe tukirindire ko ibirayi byacu bishya mfite ibitunguru mfite nino poivro y'umutuku hanyuma na tungurusumu nibyo ngiye gukoresha sumu wazeze irarangiye ngiye gukata nino poivro nakoresha iki gice cyonyine ntabwo nkeneye nini cyane nyuma rero nkeneye kwikata gutya mo tureture yewe nuko nashatse gukoresha y'umutuku uzakoresha iyo wowe ushaka buriya hari abantu numvise ngo badakunda poivro ibyo ntabwo nari mbizi ntabwo nari nzi ko hariho abantu banyine atayikunda tu ngo ayirya kumvira bishya ariko izi ngizi z'umutuku n'umuhondo akenshi ntabwo ziba ziryoshye waba nayihekenya njye njya mbikora ukajya ukayikora nyine ukayishyira muri salade bari biryoshye vraiment barumva itarura nka ya yindi y'icyatsi ako kuri inshuroho ndi kuyikoresha kubera ko nyine nkeneyemo iri bara ry'umutuku ugiye guteka ibiryo byinshi wahita kata yose njye nuko atari byinshi ari ibiryo by'abantu bake dutunguru natwo nagize twinshi kuko ari dutoya imboga rero zose twamaze kuzikata ibirayi nabyo byahiye ubu noneho tugiye kubiteka ngiye kukwereka rero sasa ukuntu wabiteka nanone ngiye gukoresha butter ki
Niko buryo bworoshye. Kwanzamo tungusumu. Şiremo bitunguru. Hanyuma kiremo na za poivro zacu z'umutuku. Niho aha ngaho ngiye gukoresha black pepper, ngiye gushyiramo gakeya kuriyo. Utayifite uzayihorere. Ibi nabyo wabiteka rwose kandi bikaryoha nta birungo ushyizemo. Ako black pepper ntabwo nayihemukira inshuro zose. Hanyuma nshyiremo n'umunyu mukeya kuko mu birayi nari nawushyizemo. Noneho rero sasa ni igihe cyo gushyiramo bya birayi twabijije. Bivanga ibirayi imana yanjye ntabwo mushobora kubyumva uburyo biryohamo. Biraryoha cyane pe. Nubiteka gutya uzambwira. Uzambwira kabisa. Kuko iyo bigize gutya biba bifite kari akantu k'agahu nk'aki zabona ko kubera kuntu abantu benshi bakunda amafiriti. Ntuzirenganye rwose, ntabwo ari wowe wenyine ukunda amafiriti, abantu benshi barayakunda. Ariko mu rwego rwo kugira ngo nyine wagabanye mu bintu byose uteka, nta amavuta kandi aranahenda n'ibiki n'ibiki, ushobora guhinduka ujya ukoresha nyine n'ibindi bibindi bata iki ibintu bikaba bitajandamenye bita bitetse mu mavuta make muri bino bikeya bata nyine kuko nayo arimo, ariko atandukanye kamara mnari yadutekesha yandi sahani. Ni meza, ni nziza rero kuyikoresha, cyangwa se ugakoresha na margarine nayo ntacyo.
nukuri kara kantu kameze kakantu kakashishwa twa dushaka cyane cyane ku mafiritika kameze nka kumi naha ngaha n'undi uri bubyumve kure ukuntu bise ewa wow yummy wow ya gushyiramo iyindi bata nkeya kugira ngo bitaza gushirira hasi kandi hari ibindi bindi ngiye gushyiramo bikeya ngiye gushyiramo cheese nkeya cheese ni gute yakunda uzayihorere sibyo ubu hari umuntu usubwa ngo ahabwo cheese na noneho yego cheese kuko ngiye ndayikunda n'abantu tuba n'abarayikunda wowe rero ni gute yakunda uzayihorere nta kibazo ntabwo bizabibuza kuryoha pe ndabikubwiye ariko ngiye kuba ko nyikunda reka nyongereho hanyuma nongeremo na epinari izindi mbisi nazo ngiye kuzishyiramo hano ubundi mpfundikire iminota mikeya turebe ukuntu rero uza kuzakora neza ise oke kadutegereze n'iminota nk'itatu wakomeza ucunga ibirayi byacu dore uko bisa mwana nyagasani aha umuntu utazagerageza bino birayi muri ino minsi mikuru ni akazi dore aho nibereye dore aho nibereye ariko muri kubona ukuntu bimeze urabibona epinari zahiye harimo imboga donc harimo ibintu byose dukeneye harimo ibintu byose harimo imboga harimo mbese n'ibirayi harimo cheese harimo ewan mana we mwakoze cyane kubona natwe muzabigerageze mu ngo zanyu muzabigerageze muri ino minsi mikuru by'umwihariko ni ukuri muhindure tuve mu mafiriti sibyo nareretse ubwoko bwinshi cyane butandukanye bwo guteka ibirayi ariko mu by'ukuri ibi ngibi biraryoshye pe sinzi impamvu numvise bindimo ko ngomba kwibereka muri ino minsi mikuru kandi murabizi ko twari tumaze igihe kinini cyane tudateka rero muzahindure sibyo muzahindure muteke n'ibi ngibi hanyuma muzambwire mujye mumbwira kandi biba biryoshye biba bimeze gute abantu benshi babimbwira duhuriye mu nzira ariko ntimubimbwira ku kiganiro mujye mubimbwira mwandike commentaire mubimbwire muti twarabigerageje bigenda gutya na gutya byagenze gutya na gutya biramotiva bituma nonge numva yuko nejo nejo wundi nabaha n'ibindi ariko iyo mutabivuze mukagira ko tuzahura se tudahuye cyangwa harimo nabo tutazagira tunahura wenda n'umunsi wa rimwe urumva ariko iyo mubimbwiye bintera nanjye imbaraga mwakoze cyane rero kubana nanjye nongere mbifurize kuzagira impera n'intangiriro nziza z'umwaka mwakoze cyane rero muzagerageze bino biryo inzara iranyishe ngiye kubirya bye.